Uyu murayo ati twarayamwimye. Kubera ko uburyo twashaga akora yarabyanze. Ubundi zari miliyoni 50 ariko ntayo tuzatanga. Yarakoze. Barakoze. None se yabashaka ko akora. Ariko retired. Batubwira uburyo. Uko atabibona. Bifuza ko abatipe bara banze kumwereka ko ibyandi by'umuntu Ega sinari tayari. Njya muhanuka na se muhanuka umwe abeshya undi kumuyaga rigaje ndawe nawe akabyemera. Nje? Mpe. Bafite ukuntu. Atumuyaga nigaje undi nawe arabyemera. Undi akavuga ati nibyo. Tinayibonyaho. Tuzabeshye cyane ikinyoma kirakiza. Banze neza kumwereka ko batari kumwe. Kuko ibi ni urucabanize miliyoni turi kuvuga hano numwe muri bo yazitanga. Ndibuka rije hajuse kugeze kwa miliyoni 50 nirebe. Ari kintu kiba hano. Ninacyo twose tuvuga nibyo byo muri Ferwafa. Nabyo biba kuri muri Zario. Sinzi ikintu cy'ubwoba kiza abantu bagazana igihuha. Ntabwo ari igihuha kikagenda kikaba ikintu gikomeye. Ku buryo umuntu yemera n'ibyo atemera kubera ko umuntu yamubwiye ngo urumva yaje yaturutse aha. Yazanwe nande ugasanga abantu naho babona ibintu atabishoboye baraceceka. Oya reje yibonye umuntu nkarugutera kwa gacondo muri iki kinyeja cy'ubwambere mu buze muri reyo. Komite zose zabagaho emwe no kugasadatu yarahari ariko haje mu kintu cyari buna RGB. Umuntu wese barirutse kuko hari impamvu bura nabonye Tadeo jo nta utinye ishamba nabonye inkuru ya papi. Sinzi ikintu cyabaye mu gakinjiro hariya bashaka gusenya isoko. Bazanye umuvugizi wa ishyirahamwe ryitwa Darwa mbona Tade arahabaye. Tade aracyabaho. Sinzi ko rwose atari mu Rwanda. Abagabo barirutse ikipe bariho. Ntabwo rero bangareyo ariko nibyo ndi nyine byo kudatinya ishyamba aho gutinya icyo wahuriyemo. Oya. Hari ikintu ntemera ariko reka nkubwire ariko yaba yaguhaye gasopo igihe cy'ibyo bintu nibaza ko cyakabaye cyararangiye. Hari ibihe kera muri za secondaire na primaire hari ukuntu aba sinzi niba mubyibuka ariko umuntu iyo yashaka gutuka nka Karenzi cyangwa gutuka cyane cyane abakobwa bashaka niba nabyita nko gusebanya cyangwa ni gusebanya. Umuntu yajyaga muri toilette hahandi ari wenyine yikingiranye muri toilette abari ku meza bambabarire akandika muri toilette ati wenda eme ni umujura akigendera niyo utari kumenya wabyanditse arinde wari kumenya arinde se. Nyine ubu abantu bose barabisomaga bagatangira ninde wabyanditse nta hakabura akabura wabyanditse kandi abantu bose bakabisoma sibyo. Nibaza rero ko icyo gihe cyarangiye. Ubu ngubu icyo wemera uba ugomba kucyemera. Ntabwo ugomba gucunga abantu badahari ngo ujye muri tuwarete ucyandike ku gikuta. Icyo wemera cyemere, icyo utemera ucyemere. Wowe wize ngo pretending aho batangira amafaranga ya reyo uze wicare ufate mikoro. Uri umuntu usanzwe utanga miliyoni 10 muri reyo ngo ntanzimwe cyangwa ntanzimwe n'igice ngo cyangwa ngo 500,000. Abantu bayatange ari abantu 50,000 ngo kugira ngo mu mafoto abantu baze kubona ko rwose barahari bashyigikiye reyo. Ngo urabona ngo abazanye Jean Fidele reka ngo barakomeye ngo bagomba kutubona mu mafoto nkuko twatanze amafaranga ariko amafaranga ntazataha icya kabiri utanze nica ntikize nayo itazaza. Findi rero nibyo nabo zivuga irutwa na Sararoga. Reka vuga uti ikipe sinyishyigikiye sinahari sinemera ko uyobowe sinemera ko uyihagaze njye simpari. Ibyo ndabyemera byaba muvunyi bya batadowe badahari ariko sinemera aba prospera babeshya ngo barahari badahari batanga intica n'ikize batanga ibyo n'ubundi bitafasha ikipe kandi bitwa ngo barahari ngo bababone ko babahari rwose bari hafi ikipe urabona bakunda ikipe ntibayitererana. No. Ibyo simbyemera eme. Sinzi niba tubyumva kimwe ariko ibyo simbyemera. Niba uhari habe, niba udahari uhave. Niko ubundi byakabaye bikorwa.
kuko ubeshye ikipe ko hari kandi ari wowe yakabaye wenda yizeye ko yashingiraho ukahaba ariko ntibivuze kubi ya karindwi ukahaba ntibivuze kubi ya kane uzahaba n'ubutaha ntibizaba biza kubi ku mwanya nkunguwe ibyo se bimaze iki niba hari habe ikipe ive hano jya niba udahari havi se tu ariko niba hari birigaragaza kandi bigaragara kandi baricaye bagakoteza miliyoni 50 ariko ntabwo abantu bose bameze bagaho bati nazo tuzatanga ushobora kubugira ngo abantu wenda batere nkawe n'urugero hari umuntu wicecekera ibintu akabiha amatwi ibindi akabitega amaso ngavuga ati nzabandora nzabandora n'umwana w'umunyarwanda n'ukuri ibyo se urabishyigikiye umuntu wafite uko ateye ariko mu gihe cyose ribu itara yo na RGB batarakora nuko byagenze ko byari umupango wari munini RGB aba ntago bito ribu ntiyitoye ngize muri reyo ifite ababi bayibwiye bati mukore iki kintu ntago afata umuntu nka muvunyi yicara amasaha ngahe 10 kuri ribu mbwire ngo izo ngo azije kugezaho abura ubwenge asubire muri cya kintu atabihariwe umugisha ahubwo bibaho ntago gena yimugira inama nako ngo hari abantu nari nzikoreye uko yagenda uko ariko kose batazabura hafi yayo nk'abo ba dogiteri rwa gacondo abarebe baramumuza ibibazo byarazaga akaza yihuta muri muza Senegal aho yakoraga n'ahandi hanze amaka buri match yazaga i Kigali nta mpaka yaragiye ubwo ari mu ibere nabonye hotel mu kwivugurura aba ba Tade yibereye mu makaro ye hari n'abandi n'abandi aba bantu rero rwose genda bumva nanjye ntabwo wangeza muri ribu RGB ifite ibyo yavuze RGB ni urwego rukaze wabyibwiriwe n'umuyobozi mukuru wa RGB nta nubwo yagutumyeho bate honeste nisingizwe cyangwa abandi yabibabwiye mwese mumureba avuga ati mu ndebe yahabahagaze imbere umumama mwiza cyane witwa Usta Kayitesi arabwiye ati murebe hano ndahangaha kuko byabananiye mwiza muri ntoki musubize izo ntoki hari baba batangiye kuvuga ngo urumva ngo mwaduhaye ngo ngija oya ngo mwaturetse tukiherera ngo tukaza hari icyo tuvuga aravuga ati ibyo byarabananiye niyo mpamvu ndaha abo bantu rero tutabeshyanye barumvise ni nabakuru twemeranyije abantu batanu bashinzwe kurambagiza no kugura urumva twemeranyije abantu batanu bashinzwe kugura kurambagiza no kugura ubwo nabagomba kujya muri iyo nama bakoterejemo amafaranga shaka kuba ngo nyine arimo arasobanura impamvu batayatanga ni umuntu utari buvuga izina wari uyirimo twemeranyije abantu batanu bagomba kurambagiza no kugura ararimanganya sibyo twashakaga kuko ari umunyenyanza twibwiraga ko akunda reyo reba asigaye wenyine twaramuretse ngo abagambanye n'ibisambo barindiriye ngo ngo barindiriye ko ibisambo n'abagambanye ngo bababere bakabona kugaruka muri reya bakeneye kubabere hari ikintu Sadate yabambitse ko ngo abantu babaye muri reyo bayibye byakomeye kandi nawe nzi kuri muri b'amafaranga ibyo byose ishobora kuba itaramwishyura bategereje ko urubanza rubase muvunyi bategereje ikintu cyawe bagarura ngo bababere ubwo bizarangira gute ariko nka ba Rutagambwa bari bemeye amafaranga lisite nabonyeho mu batara yatanze barayemeye harimo ba Marite Rutagambwa niwe wavugaga baba bari ahantu bakemera ikintu batakemeye bafenta ariko Marite uko muzi ko ubusanzwe ntawe atinya aricyo bareba muzi wo kuvana kera ariko nawe yarasinze ikintu cyamuzinuye ubona yarabihiwe wagira ngo yariye umuravumba nshya yajyaga aba hafi rwose yajyaga abe hafi ubwo igisigaye ni ugushaka solisiyo kuri Jean Fidèle akirwanaho kuko afite amahirwe ya nyuma y'iyi sezo nta kindi yabwira abareyo atagize icyo akora Rayon Sports amakuru dufite ni uko jezi yayo y'umwaka utaha iyo ugiye kutubwira tubanze dushimire ufatanye gikorwa tuvugaga mu kanya mwari mucumije ijambo ndi kuvuga ko turi kumwe na Mowapu n'amavuta meza cyane yo kwisiga atandukanye akozwe muri karoti ubona ko tujya kurangira aba bantu zimeze nka zimwe zo mu Bufaransa ibyo ubona jezi zo mu Bufaransa nk'ikanga ziba zambaye
hari bitenge bitaga makaka ziba zanduye cyo bita kwandura kabisa ziba ziba zitatse cyane cyane urwego rwo hejo ariko kwibaza se bizaba bijyanye n'ubushobozi n'ubushobozi buzavamo cyangwa bizarangirira ku mitako ariko nujya ku mafaranga ekipi ibone usange nta kintu gifatika kirimo kuko amakuru numvise a verifier nafitiye gihamye nuko kuri isezoho iriya sheke ya score ngo ntibiyireva ariko yabaguriza iyi sezo ngo yashizemo rwose ubwo byaba kwiguriza kuyubuta kuri sezo itaha umva tari ikibazo niyo mpamvu abantu babonye Leo yasinye yasinye kontra miliyari ariko bistiri bakayitera agapapu kwa mukana kuko umuntu yumvise ira kontra miliyari yumvaga ibibazo byose bikemutse ariko stiri bakayitera agapapu jezi ya reza imezi tizawa ili ho skol hari umubona mugatuza hari imbere nubundi ili ahantu heza cyane skol hari ahantu rwose wanze ukunze skol urayibona cyane Rayon Sport yaremeye ikubitaho ibara ritari ryayo ariko ushobora no kutamenya umukinnyi utsinze itagari kure ariko skol ukayisoma ariko wamenya ariko umuntu ayikoreye brandisha no mubingo umuntu ayibrandinza akora reba nk'ura mukinnyi ntagaragara kubera ko urura foto uzawo mu bicu hiryo skol kabisa ira hantu ari strategique aho ni sawa nihizaguma aho nihizaguma aho bayibona ntabwo izahava sibyo hanyuma hepfo gato kuri ya kabutura ndabona kanari hazaguma kanari nkuko byari bimeze na miliyoni zayo 40 zaguma kanari please niyo izaba iri hariya ku kaguru hanyuma uzamutse gato ku kaboko kuri sleeve kukaboko hariya nkaho urabonaho Visit Rwanda aho Arsenal ishyira Visit Rwanda hazaba handitse ngo Royal Nyanza cyane uya niringira ngo kukaboko kukaboko ni bajya no kusangiza sponsor cyane kukaboko hazaba handitse Royal Nyanza ko ni miliyoni 60 Royal Nyanza siza miliyoni 60 se hari nuko uvuga iki ubwo ni kukaboko hanyuma mu mugongo hazaba hari numero munsi ya numero hazaba handitse ngo tembera u Rwanda cyane ubwo ni gahunda ya RDB sinzi abantu nigeze kuyumva tembera u Rwanda bizaba handitse izaba yanditse inyuma mu mugongo urumva tembera u Rwanda si Visit Rwanda oya ni ntago ari bimwe aho bihuriye ariko nicyo bivuze neza Visit Rwanda bivuze iki oya Visit Rwanda ushobora kuvisitinga u Rwanda uvuye hanze ariko iyi tembera u Rwanda ni simwe bafite amabisi ariko wanagenda uvuye hanze oya ariko ni programme ebyiri zitandukanye biratandukanye neza kumusaza urimo urabyumva ibyo mvuga nabizi neza tembera u Rwanda na Visit Rwanda ni ibintu bibiri bitandukanye ariko mu mugongo wa Rayon hazaba handitsemo tembera u Rwanda ariko ndibaza ko batatubwira tembera u Rwanda bihagaze bite harimo amafaranga ariko ko biravugwa ko ugafatika ngo haza harimo akayabo ariko ntabwo Rayon Sport irabitangaza ariko birahari birashoboka ko wenda bikiri awikro ariko ubwino tuba tubufite twebwe ni uko Jezi zabimeze niyo kipe izaba yambaye abaterankunga benshi mu mateka y'u Rwanda ariko nigeze yari yambara abantu bane kuri Jezi Jezi kipe imeruka ari Kigali ifite benshi bane bandese oya bako kuri Jezi bako bya Kigali shyiraho igihe.com igashyira
abafatanyabikorwa ba za Afrika za Burayi. Ayi Kigali ngira ngo umufatanyabikorwa uriho no mu gihe wa Kigali na Forza. Mhm. Abafatika Medical Support haro byinshi. Ya Afrika Medical yo ni president. Ni uko mugira ikipe mu mujyi wa Kigali n'ubundi. Usigiye gihe yawe mutera nko. None nibabirije ni mu mujyi wa Kigali na Fabrice. Umungaraga singo mukiza ama miliyari. Forza bo sinzi ko bakorana niba ari amafaranga cyangwa ari amafaranga. Mhm. Angahe. Sinzi kubaza neza. Mhm. Ariko Forza nayo batanga amafaranga. Ari gari Kigali yaziyereyo. Yara yihagurukiye na nose ubwo Forza akaba iri no muri reyo kuko reyo banamara simwe ubwo nigeyo nigende menemo bambara ibintu bimwe bashyire ku kandi kaboko ese cyangwa ubundi hari amakipe ya mamaza nane nyuma kuri amafaranga kuri jezi ari muri Espanye no nkunda kugeza ubureka tuvuga abo tuzi sibyo nubwo hari abandi bavugwa nubwo hari abo batembera Rwanda tutara Rayon Sport tarashyira hanze amafaranga. Ariko niba bari kuri jezi ubwo nuko hari icyo bagomba gutanga umugongo munse nimero umugongo naho nahantu hagaragara cyane ariko batajya bashyira kandi haboneka muri Espanye nabona bikunze kandi nyuma ku ikabutura inyuma aya ara ntagare cyane mwese mu rukinyi utamubonye imbere ntumubone inyuma agiye niyo mpamvu munse nimero haba hakaze nyine. Mbona gasogi ifite benshi? Gasogi ifite ari na Imperial bro. Bakanyambara TV1 akagira na energy drink yindi. Hipno. Ariko abonagara bafate ubwo ba gute. Ariko basigaye banabara mu mujyi wa Kigali. Ibaha mu mujyi wa Kigali uri. Mu mujyi wa Kigali ejo muri sente babironshinze. Gasogi bona amafaranga menshi none se wari kumva gasogi hari umukinyi wayo urira ngo yambuwe cyangwa yabuze rukiritoma. Cyangwa prime ye. Abe machi arikata cyane. Jezi kiraza kuba itatse. Jezi batarimo bimeze bambwira ati shaka kuba gira namande baniyongera maho aho hafi rwose. Ukiyongera kuri abo bane? Sure. Ariko ikibazo ni Jezi zaba yambawe nande aho turashaka. Dukeneye Rayon Sport kimanura ibikoko bime hari ibikubitsindwa. Ifite abafatanya bikorwa. Attention. Wasigaye iminsi baze. Utarasinisha Rayon Sport imyaka ishize ikeneye igikombe. Rayon Sport ikeneye igikombe ashize igihe kinini. Ariko ndakubwiza ukuri. Ariko abonye ejo bundi kuramo bugese. Abafana baraje. Transfer z'abanyamahanga igituma nzizera. Ura transfer z'abanyamahanga, abanyamahanga ntago wababura. Ntago wamubura mwiza. Bihuze cyane kuko hari amakuru menshi tutagiye tuvugaho. Ariko bagire bagusinyisha abakinnyi kwambara abaterankunga mutsindwa sinzi ko bizavamo kugira muri polisi azatubariza ariko noneho wasinyana.